Reka nkwikaze kare nkwifurize gukomeza kugubwa neza ubudahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi. Nshuti mukundwa rero ngimira turebere hamwe aya makuru ni amakuru turi kugenda dukomeza kubagezaho arimo aragarukwaho hano muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo FARDC ndetse na M23 ibintu byaje kuba byahindura isura dore ko M23 ihanuye indege ya FARDC kare niwe ikomeje kugenda abi inagarukwaho cyane ni ibintu bikomeje kugenda abigarukwaho hano muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo abakomokana nyambaga ndetse no mu binyamakuru ubigiye bitandukanye nibwo rwambere rero banye natwe turagusaba gukora subscribe ni horeje gukanda kukazogera kugira ngo inkuru zacu ugizibona gatanu kuri gatanu ibintu byoroshye cyane rero reba munsi ya video urabona hano handitse subscribe mu ibara ry'umukara ubundi hakandi ntiwibagire no kukanda kukazogera kugira ngo inkuru zacu ugiye zibona gatanu kuri gatanu kora like umanuka hasi no muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe namakuru yakomeje kugenda agaruka hano mu gihugu cya Congo cyangwa se muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ibintu byakomeje kugenda biba bibidore ko M23 ihanuye indege ya FARDC mu buryo bukomeye cyane bari muri iyo ndege bose bakabaje kuba banahita bahasiga ubuzima M23 rero ikomeje kugenda ifata ibice bigiye bitandukanye no mu Repubulika iharanira demokarasi ya Congo dore ko ahantu igeze iri hafi gufata umujyi wa Goma ngo harabura ibirometero bigeze mu icumi kugira ngo ibe yafata uyu mujyi wa Goma kuba iri bufate uyu mujyi wa Goma ni ibintu rero bitarifuze kuba byatangaza benshi dore ko iri kugenda inatwara intwaro z'iki gisirikare cya FARDC aya makuru rero akomeje kugenda agarukwaho cyane muri East Africa ndetse no muri Congo ibi ni ibintu bikomeje kugenda abivugwa cyane FARDC ikabikomeje kugenda itsindwa iyi ntambara irimo irarwana na M23 andi makuru dukesha abanyamakuru bari hano muri kino gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ni Congo kuri uyu munsi FARDC yaje kuba yatakaza ibirindiro byayo byinshi kandi ngo yagiye itera ibisasu aho yaririmo ikozanyaho anu uyu mutwe wa M23 aho yateye ibisasu bimwe bikagenda bikagwa mu baturage imirambo ikaba yabaye myinshi aho ngo bagiye bifashisha imbangukiragutabara za gisivile ndetse n'iza gisirikare zimwe zitwara imirambo ndetse izindi zitwara inkomere zibajyana kwa muganga ni ibintu rero bikomeje kugenda abivugwaho amagambo menshi agiye atandukanye no muri kino gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ikindi twaje kuba twamenya no Congo muri bino bisasu FARDC yarimo iragenda itera byari bikomeye cyane hari gisasu cyaje kugwa mu ngabo za aircraft z'igihugu cya Kenya hakaba hataramenyekana abasirikare bo muri izi ingabo za Kenya baje kuba bakomereka akaba akomeje kugenda hashakishwa amakuru kugira ngo abe yakusanywa hamenye ngo ese aba basirikare kino gisasu cyaje kuba cyabagwamo hari abapfuye cyangwa se hari abakomeretse ni rero komeje kugenda abigarukwaho ingabo za M23 zikomeje kugenda zigarura uduce twinshi hano muri kino gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo mu gihe kitarambiranyira iraza kuba yafashe umujyi wa Goma FARDC rero nayo ikomeje kugenda itakaza ibirindiro byayo bigiye bitandukanye aho izi ngabo za M23 ziri kugenda zitwara intwaro azizaka izi ngabo za FARDC ni rero ikomeje kugenda bivugaho cyane umuriro urimo uraka hano muri kino gihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ngayo rero amakuru twari tubafitiye muri kano kanya kubivugwa muri kino igihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo niba rubwambire banyina tunakivi tugusatira gusaba gukora subscribe ubundi amakuru yacu ugiye uyabona gatanu kuri gatanu ibintu byoroshye cyane kora subscribe ntiwagikanda no kukazogera kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu jya hasi muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe kandi ntiwagikuba wakanda kuri like wakoze kuba natwe rero ciao ciao asla vista.